Bijou kuri ubu ngubu ni umwe mu bakobwa bamaze kwamamara bitewe n'imikinire ye yo muri filimi y'abamenya inyura ku rubuga rwa YouTube yitwa Munezero Aline. Akaba amaze igihe kitari kirekire mu mwuga wo gukina sinema nyarwanda, ariko kuri ubu ngubu akaba amaze kubaka izina rye rikaba rimaze kugera ku rwego rwo hejuru. Yabitangiye rero ubwo yinjiraga mu iyi filimi y'abamenya, ariko kuri ubu ngubu bimaze kugenda bimwagurira izina aho asigaye agaragara no muri clip z'abahanzi bagiye batandukanye. Kuri ubu ngubu rero ni umwe mu bakobwa bakunzwe n'abanyarwanda batari bakeya bitewe n'uburanga bwiwe, bigaterwa n'ubuhanga yagiye agaragaza muri filimi nyarwanda. Kuri ubu ngubu rero icyo nakubwira ni uko nguko amaze kugenda yamamara bitewe n'uko yagiye azana impinduka zidasanzwe, benshi bagakunda n'imiterere yiwe. Kuri ubu ngubu rero ni umwe mu bantu bavuzwe cyane muri uyu mwaka. Aho yavuzwe cyane rero ni muri video cyangwa ni mu mashusho yacicikanye ku mbuga nkoranyambaga ubwo yambikagwa impeta n'umusore wa mwihebeye. Ikindi nakubwira kuri uyu mukobwa ni uko mu minsi yashize yagiye agaragara nk'umukinnyi witwaye neza mu iyi filimi, aho yagendaga agarukwaho n'abantu bagiye bakurikira iyi filimi y'abamenya bitewe n'uburyo yagendaga akinamo. Hari abantu rero bagiye bamubwira ibintu byagiye bishimisha abantu ndetse bikagenda binagaragaza ko urwego amaze kugenda ageraho ari rwiza cyane. Rero muri ubwo butumwa yagiye ahabwa nibwo tugiye kugenda nabwo tugarukaho, wumva ukuntu kuri ubu ngubu izina rye rimaze kugera ku rundi rwego, kandi akaba amaze igihe kitari kirekire muri uyu mwuga wo gukina filimi nyarwanda. Gusa byaje guhuza n'uko uyu mukobwa yari afite impano, ni ibintu byishimiwe n'abantu benshi bitewe n'ubuhanga yagiye agenda agaragaza muri iyi mikinire yiwe. Rero Munezero Aline wamamaye nka Bijou kuri ubu ngubu akaba akurikirwa n'abantu barenga 172,000 ku rubuga rwa Instagram. Ni abantu bagiye bagaragaza ko bishimira ibikorwa byiwe akora ndetse ko bakunze n'ubuhanga yagiye agaragaza. Rero hari abantu bagiye bamubwira ibintu byiza cyane ndetse wavuga ko ari intambwe imaze guterwa nziza n'umunyarwandakazi, aho bigaragara ko abashyigikiwe n'abantu batandukanye. Nk'uwitwa rero Emmanuel Byiringiro yaranditse ati rwose Aline cyangwa se Bijou, ibintu wadukiniye muri filimi y'abamenya byagiye bitugaragariza ko hari abakobwa bashobora kugenda batwihishamo tukagira ngo baradukunda kandi ari ugushaka kofi. Kuri njyewe waranyubatse cyane, wanyigishije ikintu gikomeye, niyo mpamvu ngushimira. Mfashe uyu mwanya ndagushimira, warakoze cyane, ni byinshi wagiye utugaragariza mu mikinire wagiye ukina muri filimi y'abamenya. Naho witwa Erineste Niyonshimya yaranditse ati Aline rwose ubutumwa watanze muri iyi filimi y'abamenya bwagiye bunyubaka ku ruhande rwanjye, ni byinshi nigiye ku bakobwa ntarinzi, rwose komerezaho ndetse ndagenda nkomeza kugenda nsaba Imana ijye iguha umugisha kandi igutere imbaraga mu byo ukora, ukomeze wagure umwuga watangiye wo gukina filimi nyarwanda, kuko ni Imana yakuzanye kugira ngo ugire byinshi uhindura muri sosiyete. Rero ibi ni bimwe mu byagiye bitangwaho cyangwa byagiye bivugwa k'uyu mukobwa, ari amagambo agaragaza ko yagize uruhare runini mu kugenda ahindura abantu. Mwibutse ko rero Aline cyangwa se Bijou kuri ubu ngubu hamaze kugenda agaragara mu bice byinshi bitandukanye by'iyi filimi y'abamenya, kuva aho yatangiriye akaba amaze kugenda agaragaramo. Kuri ubu ngubu mwibutse ko rero iyi filimi y'abamenya imaze kugera kuri season ya 5 kuri episode ya 24. Kuri ubu ikaba imaze kugenda irebwa n'abantu barenga 2,000,000. Ni igihe rero imaze yaragiye inyura ku rubuga rwa YouTube, imaze ntabwo ari kirekire cyane ariko imaze kugenda irebwa n'abantu batari bakeya. Nkwibutse ko rero iyi filimi yatangiye kunyura ku rubuga rwa YouTube ku itariki 31 z'ukwezi kwa mbere umwaka wa 2019, ikaba imaze kurebwa rero n'abantu barenga cyangwa simaze kugira views zirenga 58,586,965. Rero ni mu gihe filimi ishobora kujya hanze ikarebwa mu cyumweru n'abantu barenga 2,230,000.
Ni ibintu rero bigenda bigaragara ko iyi filimi ikunzwe, ndetse n'ubutumwa butangwa mu iyi filimi bugenda buvuga ko ari ubutumwa bwiza. Tukomeje rero n'ibintu bitangaje abakunzi ba Munezero Aline cyangwa Bijou bagiye bamubwira. Tugiye kujya rero ku uyu wanditse agira tuti: Aline Bijou, rwose njyewe mbona iyi mpano Imana yaguhaye ari itara yaguhaye ngo murikire abantu. Ubutumwa wagiye utanga mu iyi filimi bwagiye bwigisha abantu cyane, dore ko abasore cyane twizeraga abakobwa, ariko watweretse ko tutagomba kurajya tubirundurira nk'uko wagiye ubikina. Ni byiza cyane warabikinnye, biratwigisha, ni byinshi twagiye tumenya, ni byinshi twagiye tubona ko waje kugira ngo sosiyete igende ihinduka. Ni igitekerezo cy'uwitwa Mable Rukundo, ni igitekerezo yatanze avuga ko uyu mukobwa Bijou yagiye amuhinduraho byinshi, cyangwa ubutumwa yakinnye bwagiye bugenda buhindura byinshi kuri we. Rero uyu mukobwa Bijou ikindi nakubwira ni uko ni umwe mu bakobwa abagiye bagaragara nk'umwe wagiye uba umusureyi kwiri, cyangwa se yagiye akina nk'umukobwa ushobora gukura ariko yabyigishijwe na musaza we. Rero ni ibintu byagiye byigisha sosiyete, nk'uko muri ibi bitekerezo bimwe na bimwe twagiye tugarukaho abantu bagiye babivuga. Ni ikigaragara cyo ni uko muri sosiyete yagiye ahindura byinshi. Ni byinshi rero byagiye bitangwa n'abantu bagerageza gutanga ubuhamya kuri uyu mukobwa, bitewe n'imikinire ye, bitewe n'abantu uko bagiye bakira message yagiye atambutse. Rero hari n'undi mukobwa witwa Yvette, niyo dukuze Yvette yaranditse ati: rwose Aline, ibitekerezo wagiye ukina ni byiza cyane, twe nk'abakobwa byaratwubatse, byagiye bitwereka ubuzima umukobwa ashobora kunyuramo butari bwiza bitewe n'imibereho ari kugenda anyurwamo. Hari abashobora kugenda banyura mu iyi mibereho abashutswe cyangwa se babyihitiyemo. Rwose mbona ubutumwa watanze hari byinshi bwatwigishije nk'abakobwa. Rero uyu mukobwa nawe yagiye avuga kuyu Bijou, avuga ko yari byinshi yagiye abigisha abahinduraho cyangwa bakamenya uko ubuzima bugiye bumeze. Bijou rero kuri ubu ngubu afite igikundiro, akaba ari n'umwe mu bakobwa bateye neza mu bakina filimi nyarwanda, nk'uko bigenda bigarukwaho n'abantu bagiye batandukanye. Kuri ubu akaba rero amaze kubaka izina, bikaba rero byaragiye binagarukwaho n'abantu bagiye batandukanye, ndetse ni n'umwe mu bakobwa kuri ubu mu Rwanda bakurikirwa n'abantu benshi biturutse kuri ubu bwamamare yakuye muri filimi yabamenya itambuka ku rubuga rwa YouTube, nayo ikaba iri imwe mu mafilimi yakunzwe cyane muri iyi myaka ibiri kuva aho yatangiye gutambukira muri 2010 n'icyenda ku itariki 31 z'ukwezi kwa mbere, nibwo episode ya mbere yagiye hanze. Rero muri iyi filimi nabwo yakuyemo ubwamamare bwagiye butuma izina rye Bijou rizamuka rikamenywa n'abanyarwanda batari bakeya, ndetse bikagenda binamwongerera igikundiro. Ndagushimira cyane rero kuba wabanye natwe, ndagusaba niba ari ubwa mbere ko wakora subscribe, bityo tugakomeza kugenda tubana muri gahunda Kigali Real News igenda kugezaho. Kigali Real News rero kugezaho amakuru yibanda cyane ku myidagaduro, cyane cyane sinema nyarwanda. Mukomeze kugira ibihe byiza, turabakunda cyane.